Ewe, bw'ikibazo cy'abakundana we, ariko Saint Valentin nziza ku bantu bazi ko bakundana pe. Barambanye. Yego, barambanye. Cyane. Urabizi, buriya abantu bakundana baba biri mu myaka, ugasanga ba 16. Hari ab'imyaka 2, imyaka 3, umwaka Bose, umwe, bose. amezi 5. Abamanye imyaka ingahe, si ibintu byiza pe. Cyane. Rero habaye umunsi w'ingu w'abakundana, ni umunsi wo kujya kwisuzuma. Barebe rwa rukundo rwabo ruri kuri Buriya impamvu fondation. batanga na ziriya ndabo ni ukugira ngo berekane ko urukundo ruhora rutoha, rukura Cyane. nk'umuvinyo. Uko rumara igihe, niko rurushaho kuryoha. Ni ibintu byiza pe. Cyane. Ariko noneho hari ababa bavuga bati: "Ingamba dufite ni ukuzasazana tukarambana." Hari n'abamaze kujya hahandi bamaze kurambana noneho. Ubu kugeza ubu ngubu bakiri kumwe kandi barambanye. Hari abafite impamvu nziza. Hari n'abafite impamvu zituma uzashidikanywaho. Hari usanga umugabo akakubwira ati: "Njye mugore naramukunze, turakundwa akazanya." Turakundana. None tubanye neza pe. Arankunda nkamukunda. Ariko hari amabanga amwe n'amwe bakoresha, rimwe na rimwe usanga atari meza. Ugasanga umugabo aramubwira uti: "Ariko se niko rwose ngara, nicyo kintu cyatumye wowe n'umugore wawe murambana?" Turambana neza, mbese turarambanye nawe. Tutarambanye. Tubanye neza. Ati: "Kandi bangiye cyo kumuca inyuma ni ikintu ntakora." Ntabwo ngikora rwose. Bibabaza umugore. Cyane, biramubabaza cyane, kuko nk'ubu ngubu sinjya nanamuvunisha, sinjya. Wabigenje ute? Nyine ubundi ni ukuvuga ngo urabona abana bacu ntabwo ari indahekana. Ukuva ko ari akantu keza. Cyane, Na gahunda ya leta kubyara abo ushoboye. Kurera ukumva ni byiza. Ah, byiza cyane. Ukabaza se byagenze bite kugira ngo mutabyara indahekana, ko tuzi ko bamwe na bamwe gukoresha ziriya nzira zo kwirinda no kuboneza urubyaro bigora? Okay, njyewe urumva ntabwo ngora umudamu wanjye, ni ibintu byoroha cyane, urumva. Kuva kera se mugitangira kubyara? Tukibyara imfura ya mbere, ntari ibintu avuga, ntabwo nahita mutera inda ya kabiri. Ubwo mpita nshaka uburyo njya kubyara undi mwana ku ruhande, madamu wanjye akaba ari kuruhuka. Nkashaka undi ahandi natera inda. Noneho mu gihe yamaze kwikusanya umwana yakuze, ngahita nongera nkamutera inda, ku buryo niyo tubyaye umwana uhora arira buri kanya, nshaka ahandi hantu ntera inda, nkabyara umwana useka. Ku buryo nyine ubona umudamu wanjye ntawe nyamuvunisha pe, kandi ukabona iyo condition yarayimenyereye. Cyane, kandi nkaba nararahiye kutamuca inyuma. Ukumva nk'ibyo bintu mu by'ukuri. Ukumva uko ni ukumworohereza. We akumva ko ari mukuri. Akumva ko ari Akaba bwaterega burangiye, niyo nabyara umwana umwana wize imibare. Noneho nkabona nkeneye uw'icyongereza. Ni ukujya ahandi. Nkamubyara akaza akiyongera ku bandi. Bakavuga ati: "Nimbona umukobwa uvuga icyongereza neza, ni uguhita amutera inda." Akabyara umwana uvuga icyongereza. Famille yanjye nabona umugore uzi bijyanye no gucunga umutungo. Nkamubyaza umwana. Ugasanga niko abana bawe cumi na bangahe, 20. Ugasanga umugabo yiyumvisemo bya bindi byo kugenda ngo amafuti y'umugabo. Ngo nibwo buryo bwe cyangwa akavabura nyine ngo umugabo nyine ngo ni umugabo ahantu hose. Umugabo no ntabwo ari Imfizi ntikumirwa. Reka reka, ntabwo ari ibyo, aho hari kera. Usibye no gushengura umutima wakwihebeye mubana mu nzu, nawe ubwawe uba wiyangirije, kuko n'umutungo urasesagurika. Ntabwo ubasha guha abo wagenewe neza nk'uko bikwiye. Nibyo byiza rero. Ariko rwose ikintu gihari ni kimwe, ikintu cyitwa cyo kwizerana ni byiza, ariko rero umuntu Icyizere. ntakakwizere ngo nawe uciye mu muhemukire. Ni ikibazo rwose pe. N'ikibazo gikomeye. Uzi ko n'abagore usanga barira. Ewe, njye naramwizeye n'umutima wanjye wose. Ati: "Njyewe njyewe papa bébé, twabanye nta n'ikintu dufite pe, nta kintu dufite, ariko ndamwihanganira, turabana. Hari abasore benshi banshakaga b'abakire, ariko nabonye mu rukundo ndavuga nti tuzabana. None dore sha, nyuma y'abana babiri gusa." Ariko kugaragaza agati. Ambyaraho umwana, akabyara babiri. Tugeze babiri, nzi ko ari babiri, nkumva ubwo bamaze kuba batandatu. Mana yanjye. Urumva ko murimo kumushengura. Uri kumukomeretsa mu mutima. Umugabo ati: "Oya, uriya mugore, buriya mugore cyane ni ukumugaburira akarya agahaga." Umugore ubundi n'uwariye ararya akarera abana. Umugore ntabwo ari umutako uje gutaka iwawe muri salon. Si igikoresho reka. Baba bafite inzu zashaka kugera mufasha Cyane, kugira ngo mufashanye. za nzozi mwabanye Niyo nawe mpamvu- utarageraho, umufashe kugira ngo azigereho, kandi nawe agufashe kugira ngo izawe ugere gute? Uzigereho. Noneho mugere no ku izawe. Urakoze cyane. Noneho niyo mpamvu bahora babita ngo abafasha. Abafasha ni ugufashanya. Agufashe. Ni ugufashanya. Umufashanye. Rero uno munsi mukuru rwose, abantu, umunsi mukuru w'abakundanye, w'abakundana, mukomeze mushyire imbere urukundo ruhamye. Murwimakaze. Ba bandi baca mu nzira ngo gutya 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 gutya, ibi rwose bigomba guhinduka. Bihinduke rwose.